Bitandukanye kuba minisitiri ukaba n'umupasitori at the same time. Aho ngaho turahitamo kimwe. Ako kajagari gacike. Ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'Imana ngo wice abantu. Abo bantu wica n'ab'Imana, uburenganzira si urabuvana hehe? Nanjye mfite uburenganzira, ubwo wenda nanjye nabuhawe n'Imana, hari kabineti ishize, hari abadepite bari bariho, hari intelligence, hari ubwo se murwaye iki? Mwese mwarwara indwara imwe gute? Kandi ubu ni urugero ntanga gusa, hari n'ibindi bisa bityo byagiye biba cyangwa se n'ejo bizaba. Ndabivugira, nabitinzeho, ndabivugira kugira ngo abantu bajye batekereza inshingano baba bafite, ndetse ku buryo iyi nshingano utayishaka ntawe twakubitira kuba umudepite cyangwa kuba, ntawe twarwana nawe rwose. Utabishaka wabireka, wavuga utari ibi bintu mushyiramo njyewe simbishoboye, simbishaka. Waba uri minisitiri, waba uri umudepite, timushaka undi, yewe ibi nifitiye ibindi byanjye nkora, mumpe umwanya njye kubyikorera rwose. Uwo mwanya utararangiza no kubivuga twaba twaguhaye icyo ushaka. Ariko niba wafashe iyo nshingano, ugomba kuyuzuza byanze bikunze. Naho ubundi aho hose na Rusizi twagiyeyo, buriya rero ibyaho twiyamamaza tubwira abantu ibyo tuba tubeshya. Njye ntabwo nshaka kubeshya rwose, ntabwo nshaka kubeshya. Icyo ntashoboye mvuga ko ntagishoboye, icyo nshoboye ndagikora. Ntabwo kubeshya abaturage kurinda aho bagira ibi bibazo bigomba kwihanganirwa na busa. Ikindi noneho nacyo kiri aho cyane, maze iminsi cyumva naracyihoreye, ariko noneho ndagira ngo nkiganire nawe. Amaze iminsi mbona ku mbuga zikoranya amakuru ibintu bijyanye na churches, ibiriziya cyangwa n'amakanisa n'ibiki. Izi minsi mbibona, kandi si bwo bwa mbere. Hari ubundi icyo kibazo cyavutse, sinzi niba bamwe mubyibuka, baza hari abantu basa n'abijijisha ntibagire memory. Ikintu cy'amakanisa ni iki? Murabanza mugahera ku induru ikavuga bafunze amakanisa, wabanje ugahera kuvuga ngo ariko ubundi yagiyeho ate amakanisa, cyangwa ni iki, ni iki? Ukabona amakanisa mu Rwanda, ngo amakanisa bafunze ibihumbi, amakanisa ibihumbi ni iki? Mwarwaye iki koko Abanyarwanda? Ariko ngira ngo ni ibibazo byo kuba Abanyafurika. Abanyafurika dufite ikibazo rwose. Imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba, Biduha umutekano, bituzamurira ubukungu, bituma Umunyarwanda atagira inzara, atagira biriya bibazo navugaga zose, mugiye kuzimarira mu bintu. Ko twagize iki kiganiro, tukakiganira bihagije, ndetse bigasa nkaho hafashwe umwanzuro, habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahandi? Ubu koko mwebwe nk'Abanyarwanda, n'aba bicaye, mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu, ubu hejuru yo kuba umudepite, mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye, ukaba umudepite, ukaba umupasitori, ukagira ikanisa, warangiza erega abantu bakishyura, bakabishyura n'udafite, na wa wundi wabujije ibikorwa byari bikwiye kuba bimuha amafaranga, agomba kwishakamo amafaranga akuzanira, akaguha. Ni ukuvuga rero, abantu bavugishije ukuri, ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite, bibonere umutungo wabo. Ni iki? Ni indwara ki? Ugahura ubwo abo rero bameze batyo, hari n'ubwo ugira uti wenda bifite ishingiro, ariko wenda niko mubyumva, sinzi, usibye ko bamwe tutabyemera. Uhuye n'umuntu aravuga ngo: "Urareba, nijoro nari ku musozi kanaka, nabonekewe, nahuye n'Imana, navuganye nayo." Wahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye. Wahura n'undi ni umuhanuzi, arahanura ibizaba ejo kuri kanaka no kuri kanaka. Mbere na mbere, ngewe mpuye nawe ukambwira ibyo, nabanza kukubaza niba utari umusazi. Ugomba kuba uri umusazi, niho nahera. Icya kabiri, nagusaba ubuhamya, evidence. Ibi ngibi uvuga yuko warayihuye n'Imana, ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho, nyereka gihamya. Ariko Abanyarwanda mwarapfuye, mugera ahangaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza, ari umuntu warindagiye akaza akabarindagiza, mugakurikira, ntibibe hamwe, ntihabe ahandi, bikaba ahantu amagana, ibihumbi. Igihugu se ubwo kiba kikiriho ko mwashize, mutabaho? Ariko ubundi ibijya kubaho byo, hari ibyo twari tumenyereye, hari ibyo twavutse, bamwe muri twe tunashaje turabisanga byamenyerewe abantu. Ibyo ntabwo nzirwa njya kubibaza, nubwo niyo naba hari hatari ibyo nemera, nta mpaka najyamo cyangwa nta rubanza najyamo, ndabyihorera bikamera gutyo. Ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano, mwebwe abantu bakuze, abantu bazima, abantu mufite ibyo munyuzemo, umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose, agafata igihugu akakigira ingwate, namwe mukarindagira, mugakurikira. Uwaturoze se ubwo yarakarabye, wa mugani w'Ikinyarwanda? Abandi ngo muri aho mwagiye mu mashuri, mwarize, mwaraminuje, muri aho muri abantu b'abirasi, ba bandi ba VVIP, warangiza ugashukwa n'umusazi ukamukurikira. Nko mu bindi bihugu, umuntu umera atyo w'umusazi agatwara abantu, akabatwara ahantu, abantu benshi magana angahe, akababwira ibyo bakora, akababuza kurya, akababuza gufata iki, akababuza kugira gute, abantu bagapfa. Murabizi, murabumva, murabikurikira, cyangwa n'ibyo mpimba? Byose nibyo mushaka mwebwe, nibyo mushaka kubamo, ibyo mushaka. Ubu muraha muhagarariye abaturage b'u Rwanda, barabatoye ngo mwarangiza n'ibyo murimo. Niba mushaka kuba abapasiteri, muve mu budepite, mugende muba abapasiteri. Ariko nabwo mbere y'uko muba abo bapasiteri cyangwa muba amazina yabo sinyazi neza, ibyo bindi mujyamo, mujya gushuka abantu, mukabahanurira, wabanje ukihanurira se? Wowe urajya guhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya, wowe wabanje ukamenya ibyo uzaba. Wowe uraho uri icyo uri cyo ntazi, urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politiki. Ni nko kuyobya abantu, bakajya mu bwonko bwawe, bakaguhindura uko ugomba gutekereza, uko ugomba gukora buri kintu. Ibyinshi bizanaturuka no hanze byo kuza kuvuga abahe Abanyarwanda ukuntu bagenda n'ibintu bakora, mureke tubazanemo urujijo, bakaza bigize ibitangaza, namwe mugakurikira. Ntawe utekereza, ntawe ubaza, ntawe ugira ati. Nuje hari case, hari izindi manza nyinshi, ngira ngo abashinzwe ubutabera bamwe barabizi. Erega hari uburyo bwinshi bwo kwica abantu bagapfa, bakaremba, cyangwa ukabambura ibyabo na bike bari bafite bakabibura. Hari abandi baza bakubwira ko bagiye kukugira umukire, ukabanza kwaka duke wari ufite, uteza n'igihumbi aho ukakizana, bakaguha bitatu, ukagenda ukabuze uriya muntu uzi uko bigenda, ukongera ukagaruka. Watanze 1000, wavanyemo bitatu, bikajya kurangira bakuvanyemo 20. Ibyo nabyo ntimubizi? Ntibibabamo hano? Hari utabizi? Ibyo rero byavuye n'aho bijya no mu madini, bijya no mu nsengero, bijya mu ki, nabyo biba bityo. Ubu Abanyarwanda mwararindagiye, mufite icyo kibazo. Ariko ubundi izo nsengero cyangwa ayo madini n'abayayobora ni iki? Ubundi ntibifite uko bigomba kujyaho? Niba ari ibintu, hari amategeko abigenga. Niba byujuje ibyangombwa, ibyo birumvikana. Mwebwe nk'abadepite muzashyireho n'uburyo bw'ibyo byangombwa ni ibiki. Maze rero baragiye ukuntu babarindagiza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye Imana. Wari kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'Imana ndamuvugaho, Imana ntinyumva nabi? Ariko uyu muntu uko ari nkawe, nawe uko ari umuntu nkawe, wagiye ahubwo we wagiye kumwemerera guhinduka Imana gute? Ni umuntu nkawe, ntabwo ari Imana. Ibyo avuga ibintu by'akajagari aho ariho hose, noneho niyo byaba biri mu madini, ntabyo nshaka, nzabirwanya rwose. Niyo mpamvu. Niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego, hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira yumvikana, budafite uwo buhutaza. Iyo mvuga budafite uwo buhutaza, ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo bakora ibyo. Abo bakwiye guhutara. Abo mvuga badakwiye kugira icyo bahutaraho ni aba baturage mukwiye kuba muyobora, Abanyarwanda nibo mvuga. Abanyarwanda mubeshya mukabajijisha, mukabatwara aho badakwiye kuba bajya, mukabambura na bike batunze, mwebwe mukabigira ibyanyu, bigomba guhagarara byanze bikunze. Icya gatatu rero, noneho njye nzabagiraho inama, nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye. Aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini, makanisa, mu biki, bakambura abantu ibyabo, bagatwara amafaranga, umutungo wabo, biraza gutuma dushyiraho umusoro. Buri muntu araza gutunga, umuntu ajye asorera icyo yinjije. Waba wakinjije ku binyoma, wabeshya abantu ukabatwara ibyabo, igihe urwo rubanza rutaraba, rutaracibwa rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki, bikabanze hajyeho umusoro. Naho gukora bizinesi uyinyujije mu nsengero ngo ntawe uza ayo wiba abaturage, ati nibura tuzayagabana. Ajye muri leta, ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi, ako kajagari gacike. Kandi ntaho bihuriye. Iyo bari aho babivuga, barabidramatizinga, dramatize it, barabikabya, bigasa nkaho leta yafunze insengero, yafunze ibintu byacitse, bikavuga mu isi yose, bigasa nkaho hateye ikintu cyo kwanga kwemera cyangwa cyo kwanga Imana cyangwa cyo kugira. Mureke kubeshya abantu, bareke kubeshya, ntaho bihuriye. Ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'Imana ngo wice abantu. Abo bantu wica nabi Imana, uburenganzira si urabuvana hehe? Nanjye mfite uburenganzira, ubwo wenda nanjye nabuhawe n'Imana, bwo kurengera abayo. So ntabwo waza ngo untere ubwoba ngo nta ntambara. Rwose bigomba guhagarara, ndabibabwira, kandi bihagarare bitaragera kure cyangwa bitere n'ibindi bibazo bitoroshye. Bihagarare, bihagarare. So abari bazi ko ntabizi, ndababwira ngo ndabizi cyane rwose, kandi nsubiremo, bikwiye guhagarara, bikagira uburyo binyuramo, ikigiye kubakwa, ikigiye kubaho, hanyuma no mu nzego za leta, abazikorera, abazirimo, abafite uko bemera, ibyo bemera, ibyo bakurikiza, babikurikize mu buryo bw'amategeko, batandukanye ibintu, batandukanye kuba minisitiri ukaba n'umupasitori at the same time. Aho ngaho turahitamo kimwe.